Muri iyi weekend kuri uyu wa gatandatu twishimiye ko twese turi bazima Imana yaturinze hanyuma nk'uko n'ubundi iteka ryose tuba twaje n'amakuru mashya aba yagezweho ya makuru abasesenguye ya makuru tuba twatekereje ngo na wa wundi utabashije kubimenya abimenye uyu munsi byanyuze kuri OTC group online training center. Yes, kuri notariki rero ya 30 reka tugaruke tuza tusesengura kandi tuvuga ku yandi makuru mashya yabonetse itariki ya 30 z'ukwezi kwa kane. Nk'uko bisanzwe ni OTC group muri kumwe nonaha. Ku muntu wese rero ufite P account ubu ngubu dufite amakuru meza kandi amakuru mashyashya cyane. Nyuma yuko twari dufite account zigaragaza ibyo abantu bagombaga nanone kumenya kwitwararikaho biracyakomeje rwabaye urugendo rukomeje. Uyu munsi rero isanganyamatsiko iyo dufite kandi batugaragarije ni isanganyamatsiko ivuga ngo account safety, ni konti irinzwe cyangwa imeze neza itunganyije. Ariho bagarutse rero batwereka byinshi cyane ariko twibanze kuvuga kuri bike bishoboka kugira ngo abantu bagire ibyo bumva cyane. Mu busesenguzi rero buhari ku makuru ahari nuko ikigaragara cyo nuko konti ya PI ari konti idasanzwe ari konti ifite agaciro ari nayo mpamvu tubona bimwe mu byo batuburiye yaba ari mu buryo buri hafi cyangwa uburyo buri kure mu kugira uburyo bw'ubumenyi. Aha rero twihuse reka duhere hano ku murongo wa mbere icyo twabashije kubona icyo bise ngo safeguard your data, ubwo ni ukugira uburinzi ku bigendanye n'amakuru ya konti yawe. Ahangaha barakubwira ngo kuba team ntago izigera na rimwe ngira ngo ikintu abazi gusesengura iby'indimi kubisobanura iyo bavuze never iyo bavuze never baba bavuze ijana ku ijana nta munsi n'umwe nta segonda nta n'umunota kwa team izigera isaba umupioniya ngo zana ifunguzo zawe arizo passphrase cyangwa zana password yawe. So bivuze ngo that information ni ikintu gikomeye. Umuntu mudafitanye gahunda, umuntu mudafite icyo muziranyeho, umuntu wo hirya, umuntu waguha support mudafitanye gahunda, ni ukuvuga ngo sisiteme ni imwe izakubwira ngo tubwire ngo shyiramo ifunguzo zawe hano, shyiramo password yawe hano, shyiramo passphrase zawe hano, umenye ko kuwa team uyu nta munsi n'umwe ibyo izigera ibigusaba ni never, nta na rimwe, ntibizabaho, ntibizigera bitekerezwa. Ubwo umenye ngo ifunguzo zirinze konti zihari uyu munsi. So ni ukuvuga ngo rero ibi ni ibintu byo twongeye kugaragarizwa byo kwitaho kugira ngo konti tuzirinde, konti tuzigirire uburinzi bukomeye mu rwego rw'umutekano. Barongera bagaruka bwa kabiri baravuga ngo be aware of false association with the network. Ahangaha naho tugerageje gusesengura ni ukukubwira yuko ugomba kumenya hakiri kare yuko P network nta bindi bintu yishingikirijeho, nta bindi bintu igendanye nabyo. Yewe ga umva na abantu mu minsi ishize cyakoza ibi nabisomye nanjye numva nongeye kutinya aba bagabo, numva nongeye kumirwa kuri aba bagabo kuko twakoresheje terimi ivuga ngo muyihanganire ivuga ngo urujya kwica imbwa rubanza rukayiziba amatwi. Kubera ko aba bantu bagerageje kutubwira kere ku muntu uzaba wenda adafite amatwi yumva, ni ukuvuga ngo njyewe igihe gito maze iminsi ndeba ibikorerwa kuri social media usangamo ibintu byinshi bitangaje kuri P network.
mu minsi ishize barabanje bamwe batwereka P network muri Binance, batubwira yuko muri Binance ariho igiye kujya, yewe batwerekane n'uburyo bwo kuyakirirayo n'uburyo bwo kuyicururizayo. Noneho finally ngiye kubona mbona icyo bita defi. Defi twanayivuzeho, defi n'icyo bita decentralized finance. Defi ikoreshwa cyane ku ma cryptocurrency, acuruzwa akanagurwa mu buryo bw'ibanga ariko kuri system, ibivuga ngo wowe ubwawe isubyikorera bitagendeye muri speculation y'isoko, ahubwo byo byikora mu buryo buri automatique. Ndetse n'amacoin yacurujwe mu buryo buri defi akesh agira agaciro gahambaye, ari nayo mpamvu ujye usanga nka Bitcoin, nka za Ethereum. Ethereum yari yaravuye ku madolari 250 mu kwezi kwa cyenda n'ukwa 12 kwa 2020, iragenda pito 2019 irazamuka, iragenda igwa ku madolari ageze mu 2000. Bitcoin icyo giva ku 900 iragenda igwa ku 1060. Nubwo buryo bwa defi bwakoreshejwe kugira ngo koyini zizamuke ku kigero kimeze gutyo, kimwe n'izindi nyine icyo gihe byabayeho ari sisteme ya defi. Noneho rero uyu munsi uri gusanga P network hari abantu bayitirira kuba defi, kuyikoresha muri defi. Nibyo ahangaha bagarutse bongera kutwiyama cyane no kutwihanangiriza ati rwose mubimenye hakiri kare, nta decentralized exchange ihari, nta na kimwe gihari kigomba kukubwira ngo PI ugiye kuyikoresha hariya. Usibye kuba gusa PI ni uburyo bumwe gusa bw'isoko bwubatswe, ni uburyo bumwe gusa bwa exchange bwubatswe muri sisteme, muri app yawe buzakoreshwa kandi ugakoreshwa nk'ikoranabuhanga ryihariye mu kuexchanging. Muri makeya, kubera isi yugarijwe n'abambuzi na scammers, barakubwira ko ibyo byose ukwiye kubimenya hakiri kare, kuko nta hantu na hamwe ugomba kuzahurira n'abantu baza biyitirira PI cyangwa se bafite ibindi bazagaragaza byo kujyanayo PI kugira ngo ubone profi runaka. Usibye gusa kuba ko watima rizajya itangaza amakuru yizewe nk'aya ngaya tuhabwa ma app yacu. So gusa rero urumva hazaboneka byinshi bikubwira ngo PI zinyuze hano, zikoreshe hano, iki n'iki, amalinki, amawebusayiti, amasosiyasiyo, abantu batubwira ngo twishyire hamwe ngo tugire gutya. Ngo ubwo urumva ibyo byose harimo urugendo rurerure rwo kuba maso, ariko icyiza nka OTC group mu gihe Imana ikiturinze duhari, twese tuzakomeza gufashanya gusesengura, kumenya akayunguruzo tunyuramo mu byo dukora byose. Hanyuma kandi bongiye kuvuga ngo P cryptocurrency is currently not for sale. Ubwo nabwo bongiye kutwibutsa ko ifaranga ry'ikoranabuhanga rya PI uyu munsi ntago riri ku isoko, ntago riri gucuruzwa. Bongiye kutwibutsa cyane uburyo turibona, batwibukije ko umuntu wese aribonera ubuntu, umuntu wese ari mining akarihabwa ku buntu. Uyu munsi ntihagire ukubwira ngo ugiye kurigurishiriza ngo rizane nk'uko nyine twariho tubivuga mu kanya, ahubwo ibyo byose ni ukumenya ko umurongo gusumwe PI izakorerwamo ari uw'isoko, ari uwo kuexchanginga mu bicuruzwa, ari uwo gukoreshwa mu gihe app yawe izaba ishenjinga mu kwishyura, nta bindi birarenga aho ngaho baratwemerera. Ukubwira ngo uzangurisha PI, ukubwira ngo ndaguha PI, ngira ngo ejo mwabonye ibyasohotse, wenda abantu bamwe ntibababisomye, ariko ejo muri chat hasohotse itangazo rivuga ngo umuntu wese uza uchatingira muri, wenda ni n'abatajya bahagera hariya muri chat ahahuriza isi yose kuri P network, mu biganiro yaba iby'icyongereza cyangwa iby'igifaransa, hari hantu baba bavuze ngo umuntu wese uzazana ubugambo gambo bw'amangambure, umwe uvuga ngo hayi ngo mwiriwe ngo se ngo ntawangurira utugambo nk'utwo,
wibaza abantu bakubwira ngo iyo konti bashobora kuhita bayifunga yawe. Ngo kibazo kigomba kuhabarizwa ni ikibazo gifite ireme, ikibazo gikenewe, ikibazo gifite agaciro. Naho iby'ubugambo bwo kwibaraguza bimwe nyine biba muri kamere ya muntu, ukaza wivugisha ibyo ushaka. Aba banyamerika ibintu nk'ibyo byose baba baramaze kubikura mu nzira, bakakubwira ngo ibi ntibikenewe hano. Nta time ihari yo gupfa ubusa tujya gusoma ibyawe bidafite agaciro, ibyawe bitagize icyo bimariye ababyumvise cyangwa ko watimu. Ubwo mwibaze niba igihano nk'icyo ngicyo umva, mbese niho gufata inyundo ukayikubitisha urushishi. Ubwo mwumve ko ibyo uyu mushinga byose birimo kugenda asabwa kwitonda no kugenda neza nk'abatwaye amata y'abashyitsi. Rese amakuru rero turabona abakiri menshi muri uyu mushinga, murazi ko amakuru aba hari menshi, ariko aya niyo yarabyutse dufite muri home page zacu. Tuvuga ngo reka tuyavugeho tuyasesengure ibyiza byo murumva ko bigihari. Ikindi ibi twabwirwaga ni umutekano w'ibyacu, kugira ngo dukomeze kuwukomeraho, kugira ngo dukomeze kwirinda. Mana nyagasani, ntabwo tuzi uko twabivuga, ariko niba uzi neza ko PI ari account y'ikinege imwe ibaho, is one account, person account, passphrase account, password account, ibyo byose bigomba kuba system ifite uko ibigenzura kuri konti imwe. Yes, rero twabonye ngo amakuru yo na kagenda kagaruka, kandi muziko uko twayabonye nyine twababwiye ko keshi twihutira kuyabagezaho, kugira ngo urugendo tujya dutekereza tumaze umwaka urenga OTC group igenda ibaha amakuru, igenda ibafasha kwiyubaka muri uyu mushinga, ibafasha gusobanukirwa ku kimani barinde. Rero tubifurije weekend nziza, ndetse n'abagira isabato mugira isabato nziza. Ni OTC group mwijwi na Olivier, tubagezaho amakuru menshi abasesenguye kubigendanye na online training center. Ciao ciao, murakoze.